Tujye kwakira abana batsinze Art Rwanda icyiciro cya gatatu wakomera amashyi menshi cyane. Art Rwanda nanjye narayitsinze, muze sha barumuna banje nibatambuke mubaha amashyi menshi cyane. Bakwita ndese? Nitwa Ene Arsène. Merci beaucoup. Witwa? Ene Arsène. Yitwa Ene Arsène. Ugasanga uriya ngo ni Mukarutabana Jizirene ceceka. Wumve Ene Arsène. Noneho turi kumwe n'umu artiste wacu, we bakwita nde mwana? Ngewe nitwa Ese the Artist. Ene Ese etwa aussi? Merci, nitwa Obeya Mugara. Witwa nde? Obeya Mugara. Obeya Mugara, mubaha amashyi menshi cyane ladies and gentlemen. Nabahanga cyane. Mutababona gutya ninjye wabatoje. Banze mbivuga hakiri kare muze kumenya ahantu ibintu. Ngiye ubundi naguhaye umwanya. Nanjye kubereka undi muhanzi none yasohotse. C'est la plainte de tes cœurs, un roman comme tant d'autres qui pourrait être le vôtre, gens d'ici ou bien d'ailleurs. C'est la flamme qui enflamme sans brûler, c'est le rêve que l'on rêve sans dormir, un grand arbre qui se dresse, plein de force et de tendresse, vers le jour qui va venir. E la storia di un amore crudele, perché ci ricorda di un dolore che non sai cos'è, né è nati per amarsi, si dimentica un addio al momento di lasciarsi, e il pianto è solo mio. Mon histoire, c'est l'histoire qu'on connaît, ceux qui s'aiment jouent la même, je le sais, mais naïve ou bien profonde, c'est la seule chanson du monde qui ne finira jamais. C'est l'histoire d'un amour éternel et banal qui emporte chaque jour tout le bien, tout le mal, avec le roulant sans laisse. C'est où l'on se dit ciao, avec les soirées d'angoisse et des matins merveilleux. La mia storia è la storia di un amore
la mia penna o il lamento del tuo cuore, una trama commovente che trascina la tua mente e non un vortice di amore. murakoze. Indirimbo ikurikiyeho yitwa No Quiero Más Llorar. Ni indirimbo ivuga ku muntu, ni indirimbo ya break up, umuntu uri gutandukana n'umuntu wamubabaje. Irabaryohera. nezerwa nawe ni umuhanzi nawe kamubasigira abaririmbire. Murakoze. Hello guys. Mumeze neza. Mugenzi wanjye Arsene arakoze.
njye nitwa Obeya Mugara, nanjye ndi umuhanzi, so nifuje nanjye kuba nabaririmbira uyu munsi. Below the door and turn the lights down low, put some music on the side, it's show. Baby, we ain't got no place to go, I hope you understand. I've been thinking about this only love, never feeling just in quite this show. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Murakoze. You are just introduction. So ngiye kubaririmbira indirimbo yanjye, is like a comedy, niko bisa bitewe n'ahantu turi muri Gents Comedy. Niba ari na music byibuze tugerageze ize kubisekeje mukuntu. So I think muraza kuyumva. Buriya mu rugo ni Gisenyi, gusa twigeze guturana nigeze guturana n'umukobwa, ni true story. Uwo mukobwa we yari uwo mu burasirazuba, n'umuko nyine murabazi bagira amakare. So yaje guhura n'umuhungu wo mu diaspora nyine murabazi, yavuye ku ishuri yize nka muri Sweden, abafite icyizere cyinshi cyane, amafaranga ari menshi, yumva ko nta mukobwa wabwanga. So gusa yaje guhura n'uwo mukobwa nyine, byaje kuba ibindi bitewe n'ibyo yatekerezaga. Ubwira ko uri mutoya kandi ari wowe mvuga, c'est que tu es belle comme rayon du soleil. Nubwo ari ko numva nyabandi ni mama ni wowe bavuga, numva wabamo comfort, hanze aha kubona undi nkawe biragoye. Uko nugutereta nyuma yaho rero, nyuma y'akavuze ibyo ngibyo, abategereje igisubizo, abavuganye icyizere cyinshi mu kumusubiza, namwe mwiyumvire. Nubwo ubona ndi mutoya ngendera ku muco wa kera, sinapfa gufatwa n'imitoma y'abahungu bino, ngiye kubitekerezaho ninsanga bikwiye ndemera. Nyuma yo gusubiza ibyo ngibyo rero, hakurikiraho igisubizo, nawe agatangira kwishongora. Sinakwinginga nushaka umicyo nshaka, urukundo sinkava nkitanga inguzanyo. Mwabyumvise? Sinakwinginga nushaka umicyo nshaka, urukundo sinkava nkitanga inguzanyo. Abahungu bave muri diaspora rero murabazi, iyo ateretse bakamwanga, hakurikiraho noneho system yo gukoresha amafaranga, agafata $100 agashyira mu mufuka w'ishati kugira ngo mwese muyabone. Gusa nyine umukobwa yagumye kwibamba, umwanzuro ari ntakuboka. Nubwo ubona wize neza ukumva ko warangije yose, nuziko n'iyisi ubwayo ari ishuri riruta ayandi, nubona warakagwiriye ntuzibagirwe yuko utagura umuntu. Byose iyo byanze rero yisubiraho umuyungu, umutipe mu mvugo z'iki gihe, so akayamanika. Noneho ndinginga ngusaba icyo nshaka, urukundo n'urw'abamaze kumenyana. Nanjye ubwanjye nibyo nigiraga, nubwo nabanje kwanga wankomye. So the last song, so aho ndabizi ko turuze kujyanamo iyo story, so tugiye noneho kuvibinga the show. Are you ready?
Oh, oh, oh. When I need motivation, my one solution is my queen because she's so strong. Yeah, yeah. She's always in my corner right there. When I wanna all these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone on this set. Do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel I'm shitting them right now? Not really, cause who I think that I find myself a cheerleader. She's always right there when I need it. Ooh, I think that I find myself a cheerleader. She's always right there when I need it. When she walks like a mother, she grants my wishes like a genie in a bottle. Say, yeah, yeah, I'm the wizard of love, and I got a magic one. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone on this set. Do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel I'm shitting them right now? Nah, Lily, cause who I think that if I'm so a cheerleader, she's always right there when I need her. Ooh, I think that I find myself a cheerleader. She's always right there when I need her. She don't wanna talk about it, no. And I'm so insecure one Arabizi? Byatari? Iyi murava hano muyiguze. Nangahe? Cyamunara? Ntago mwamumenye? Ntago mwamumenye? Abatu bihorere. Mwe mwamumenye? Ninde? Ninde ubonye ari Merci? Amaze ko Merci. Amashimwe cyane ku artiste wacu harya witwa Merci the artist. Rero ndagira ngo agere gute? Asinyeho. Ntabwo iyi turavano murayishyura iyi ngiyi. Ninde uri buyigure? Scovia kandi ari we. Hano se Scovia abantu bamukunda mukomera amashyi. Iyi foto murayigura tu? Wowe ukeneye Baratazari? Scovia abantu barayitwishyura. Uretse Scovia naza isinyeho kugira ngo agukubite orthographe uzagenda ahangaha rwose hakosha uranarenze akubise igikumwe neza cyane numwimerere Scovia ahangaha se tujye munsi yangahe murabona nagura ngahe mutubwire nigurishirize hari abantu bamuzi gusetsa mutacuruza murabona nagura ngahe mwe muretse gato havuga umuntu ufite amafaranga utayafite se n'umuntu wumva radio umuntu iyo yumva radio ntabwo akora comment ufite amafaranga ari ufite amafaranga angahe 30 50 kandi mujya mubivuga muyabara kadushyigikire creative industry umwana n'umuhanga cyane
Genemeye kumuha 100 n'abandi bose bayamo barimo kwivuga uyu mwana. mwe mworoheje umva ntabwo hano harimo imikino harimo amafaranga mugabanye volume uyagiye kumuha 100 ntabwo yaguze ifoto ndagurisha ifoto ninde ugura ifoto wowe ufite angahe yatanze 50 wayo abaye angahe abaye 100 hari ufite arenze 100 namenye impamvu muza guseka ubundi abantu bafite amafaranga bafite ukuntu hahendutse ifoto ngewe ntiwangura 110 haraburaho 8 ngo habe hariho umusoro witwa TVA harurenzaho iragiye azajya arota naburiya muntu uko ambonye habonetse undi se umva subira nta mwanya dufitanye angahe 150 ngwino yazanye urayinguriye wowe zana amafaranga ifoto simbura abakarani nk'uyu yayikorera ngwino yintwaza vayo yintwaza ariko vayo arazana amafaranga wowe wikorera ifoto ngwino vayo bene aba bakarani wacu twarabahoranye ngwino wikorera umukarani wanjye nguyu uw'amafaranga ari hese kwitava ku isoko utarishyura umwana ze nyarukasha jyayo utange nomero ihute kandi ujye ugira nk'ujya kuzana amafaranga genda uyishyire hariya Mbega